aba nibo urwanda rw'ejo aba nizo mbaraga z'igihugu amata rero nta kindi bisobanura umugisha cyane baduhaye amata baduhaye girinka ababyeyi bo baracunda ubu turinikiza tugakama tugahumuza tugaha abana amata bakayanywa iwacu zirakamwa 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 nazumera abana yo mata iwacu zirakamwa kera abantu bishimiraga umusaruro ukomoka ku buhinzi n'ubworozi ariko uyu munsi ubuzima bw'igihugu bushingiye ku bikorwa bitandukanye umuganda muri iki gihe rero uko wizihizwa uko twifuza gukomeza kuwizihiza nuko twareba umusaruro mu buzima bwose bw'igihugu muri sekitari zose z'igihugu ni nayo mpamvu iryo murikagurisha iryo imurikabikorwa rigaragaza ibikorwa bitandukanye n'ubukungu mu mibereho myiza y'abaturage mu miyoborere muri ICT cyangwa ikoranabuhanga n'ibindi bikorwa bikorwa n'ubuga ngo ntaga ari mu buhinzi gusa ni no mu bindi bikorwa no mu bindi bikorwa ngira uko mwabibonye niba mwasuye imurika bikorwa mwabonye yuko imurika bikorwa ririmo ibikorwa bitandukanye ntabwo ari bikomoka ku buhinzi gusa n'ibyo ubuhinzi birimo kuko nabyo turifuza ko bitera imbere kandi naho binashingiye ariko umuganura uyu muri iki gihe urareba ku musaruro muri rusange iratunga yaratumye iyo ngoma mwana mato ya nibagafe amato ya nibagafe iyo ngoma mwana mato ya nibagafe iyo ngoma umuganura ni inkingi yo kwigira kuko kwigira bishingira ku mbaraga ufite ariko izo mbaraga zikaba ari imbaraga z'umutima